numvaga ko nta kindi gisigaye uretse kuzamuka nkagenda ariko nageze imbere barangarura nageze imbere barangarura ariko none ibintu wankoreye byo biteye ubwoba biteye n'agahinda barangaruye bazana abakobwa bane banjyana mu cyumba abakobwa bane bari bambaye gazi umwereza cyuma tese uragira ngo nkubwire iki koko akazamura ikabutura wakamwereka ibikomere bishasha bishasha bitangiye kuvugana ngo yakubiswe kera akamwereka ibikomere amaraso akiva amwereka yuko nyine ari byava ati reba ukomeza uko ati ubuse nakubwira iki turagira ngo ajye gushyira mu izindi nkoni nibi bikomere bitarakira Imana yonyine niyo nkuru shenge iye dohe ngofo zo kurwanya umwanzi Imana yonyine niyo nkuru shenge iye dohe ngofo zo kurwanya umwanzi Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka Nube turi mana ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka Nube turi mana ngahihanagure amarira yawe utagira usenge iyakuremye ngahihanagure amarira yawe utagira usenge iyakuremye Qu'est-ce qui s'est passé et tu pleures comme ça Il ne faut pas pleurer un jour ça ira Qu'est-ce qui s'est passé et tu pleures comme ça Il ne faut pas Sayıla.
Reka mbanze mbasuhuze mwebwe mwese mudukurikiye ngewe nitwa Nkusi uw'Imana Nyesi. Hari abamaze iminsi bambaza ngo kutavuga kudakora ubahe nari maze igihe ndi kwivuza. Tivuze kubagaruka kubigarukaho muri ngiye kubagezaho muraza kumenya icyo nivuzaga naho uburwayi bwakomotse. Mu minsi yashize mu byumweru bibiri bishize nayo nagiye gusura Karasira kuri gereza ya Mageragere. Mabre Karasira muzi cyane mwakunze, bakunda kongeraho irindi zina rivuga ngo uzaramba. Nagiye kumusura ari kuwa gatanu nyine, nabanje kuzuza ibisabwa nk'uko nari nabibabwiye muri iyo nkuru. Mvuyeyo naraje nkora inkuru igendanye n'ibyo twari twaganiriye byose. Ariko mbere y'uko musura, kuko habanza kubaho kwandikisha, nari nabanje kwandikisha idama Yvonne Ryamugwiza, kuko nari nashaka guheraho. Nari mfite n'ubundi gahunda yo kubanza gusura imfungwa za politike, impirimbanyi za demokarasi, bien sûr. Nyuma nkazajya nasura abandi nabo batafite ababasura, nkazasoreza ku nshuti zanjye, kuko nazo ziba zihari by'umwihariko abo twabanye muri gereza nkuru ya Kigali 1930. Nari mpereye rero kuri Yvonne Damange, bambwira ko we atemere gusurwa. Nyuma nza kuvugana n'umwana we Christo Herbol, umukobwa w'imfura, kuko nari mfite ubundi butumwa Damange yari yanyoherereje, yari yantumyeho nyine muri bwa buryo abafungwa cyangwa se abanyururu cyangwa se abagororwa batumaho imiryango yabo mu buryo bw'ibanga bwizewe cyane. Ntabwo nabuvuga kuko nanjye ejo n'ejo bundi nzaba nasubiye gufungwa. Ni ibanga nyine ry'abafungwa, ni ibanga ryacu. Nawe rero yakoresheje ubwo buryo bw'ibanga dukoresha iyo turi muri gereza dutuma ku miryango yacu, antumaho. Wowe antumyeho rero yaramubwiye ngo azambwire ko ari njye muvandimwe afite hano muri iki gihugu cy'u Rwanda, ngo ambwire byose nta na kimwe asize inyuma. Nibwo yambwiye nyine ko amerewe nabi cyane, ariko ngo idashira, ngo yikomeye cyane. Ngerageza ndetse no kuvugisha abandi bafungwa bagenzi barimo twabanyemo nyine b'inshuti zanjye, kuko hari igihe tujya tuvugana dukoresheje nyine amayeri y'abafungwa. Mbabajije akaga idamange arimo, barambwira ati ibye ni danje, ntabwo twabona nuko tubikubwira, gusa ni danje, mujye mumusabira, mujye mumusengera. Ubwo sinabitinzeho naje kuvugana n'umwana we nyine Kreso Herbol, ndamubwira nti mama wawe ari mu kaga gakomeye, wazajya kumusura ukagerageza ukareba. Ambwira ko nawe yatelefoninye bakamubwira ko atemerewe gusurwa, mubwira ko agomba kujya akensista nk'umwana we yabyaye, nk'umwana ushaka nyina, bakamubwira impamvu adasurwa. Yagiye koko, ageze kuri bariyeri arensista avuga ko ashaka gusura mama we, ariko baramwangira bamubwira ko bidashoboka. Akomeza kuhisirisimba cyane, biza kurangira bemeye ko bamumuha bakavugana kuri telefone gusa. Bahaye rero Damanye telefone ngo avugane n'umwana we, baravugana amusobanura impamvu we bamushyize mu kato kudasurwa. Damanye rero yaje gusobanura ko yabwiye umwana ko impamvu adasurwa nyine ngo we yanze kwikingiza za nkingo za cya kinyuma cyateye hano mu Rwanda cyitwa Corona. We yanze gufata urwo rukingo, ariko nanone tukibuka yuko gufata rwa rukingo ari ubushake bw'umuntu, nta tegeko ryari ririho. Kuko n'ubu hari benshi cyane bari mu gihugu hanze badafunze batarafata urwo rukingo, yewe banahakanye ko batazanarufata kubera impamvu zabo bwite. Abandi bari batangiye gukingirwa ku ngufu, muzi uko byagenze. Abaturage bagerageje kwinyagambura ndetse bigera n'ubu bafata inyundo, ibicaro ko defense idaso babita inkeragutabara cyangwa daso ya waruje ayoboye igitero cyo kujya kumufata ku ngufu ngo bamukingire. We yasanze yamwitegwa mu kubita inyundo, byarabaye hirya hariya mu ntara y'Iburasirazuba, nibwo byahise bihagarara ibyo gukingira abantu ku ngufu. Uko birukanka ku muturage kugeza bamufashe bakamushikamira ari barindwi, bakamujomba inshinge ebyiri icyarimwe ku ngufu. Ibyo rero nabyo byari binyuranyije n'uburenganzira bwa muntu, kuko bari bavuze ko urwo rukingo kurufata ari ubushake bw'umuntu, ari uburenganzira bw'umuntu, nta gahato karimo. Ibyo bijemo agahato rero itegeko baba baryishe, kandi baba batangiye guhonyura uburenganzira bwa kiremwa muntu. Idamangire nawe nuko byamugendekeye, ntabwo yikingije urwo rukingo, bahita ko bamufatira mbarigo bamushyira mu kato ko kudasurwa. Nuko bimeze. Ubwo mvuye gusura Karasira naraje nkora inkuru, mwese mwarayumvise aho yambwiye ko bakorerwa ibibi byose bishoboka
kuko biteguye kuzaba ko badiga bumva abantu bavuga ngo hano naba martir cyangwa se abatagatifu cyamenye uko byagenze nabo rero bavugaga ko cyo bategeje ari ugupfa kuko bakorerwa icarubozo riri physique donc ku mibiri yabo rikomeye cyane naraje inkuru inkuru ndabivuga maze kubivuga rero ntago byanguye neza kuko munkuru yanye nayo navuze ko nzasubira gusura cyuma Hassan Diedone kwa gatanu kurikiyeho uretse ko no kuri wa gatanu twari twabonanye ndanabimwibwira ko nzaza kumusura tuvuganaho gake icyo gihe yari yasuye na mama we nyuma nza no kumutumaho Karasira kuko barabana Karasira naramutumye umumbwirire ambwira ngo arabizi ariko twari tumaze no kubivugana mubwira ko nzaza yarabizire ko ndi bumusure kuri wa gatanu niko byagenze koko umunsi warageze kwandikisha ndahamagara ndamwandikisha baranyemerera bambwira ko nzahagera nyine kuwa gatanu saa tatu nkuko nari nabisabye hanyuma njyewe naragiye nubahiriza byose njya kwipimisha covid turipimisha nyine tugatanga amafaranga 500 kugira ngo twemerwe kujya gusura icyo gihe nanagiye jyenyine kuko ndibuka ko bucya njyayo ntabwo nabonye ibintu byiza hari uburyo njyewe mbona ibintu nkabona ko bishobora kongeraho n'ingaruka ntabwo nabonye ibintu byiza ndi mu nzozi ntabwo nabonye ibintu byiza nashatse no gusubika urugendo mu gitondo cyaho nashatse gusubika urugendo ariko ndavuga ngo reka ngende njyenyine ntaza kugira nshyira mu kaga icyo gihe nagiye njyenyine nta muntu negeze njyana nawe naragiye ndipimisha mu gitondo maze kwipimisha ndagenda ngera kuri gereza nahageze saa moya n'igice nifuzaga gusura mu wambe kugira ngo ntahe kare ndagenda ariko ubwo saa moya n'igice nasanze hari nk'abantu batanu nanjye mba wa gatandatu batonze umurongo nanjye ntonda umurongo dutegereje ko abacungagereza bamanuka bava kuri foreign guhabwa amabwiriza y'isura kugira ngo batugereho batangiye kuducekinga batwemere kuzamuka tujya gusura kuri gereza ubwo rero tugeze kuri bariyeri twarahagaze umwanya munini kubera ko umuntu aba agifite telefone ataranayitanga ngiye nguma kuri telefone nibere kuri WhatsApp ndi gucatinga abacungagereza baza kuza batanga amabwiriza mabwiriza batangaga ngewe nta cyandebagamo ko byose nari mbyujuje nari narikingije inkingo zose uko ari eshatu ndazifite mu kaboko kanjye nari nipimishije nari narandikishije kuko wiyandikisha mbere urahamagara mbere bakakwandika bakaba bagufite muri database yabo muri mashine hanyuma n'uri busura ababizi ko ari busurwe n'uri bumusura ararabizi baba bahamagaye mu imbere mu bipangu byombi mu badamu no mu bagabo baba bazi ko bazasurwa n'uzabasura uwariwe ubwo rero njye kuko nari narasuye mbere nyine ubwo narisuye bwa kabiri ariko mvuyeyo sinacecetse navuyeyo ndavuga ubwo numva ko ndi kuvugira abagenzi bacu nyine ziriya ngorwa nuko tuzita ni ba magorwa ziriya mfungwa zacu bagenzi bacu ariko ntabwo nyine inkotanyi zabyakiriye neza ntabwo zabyakiriye neza kuko njye nahageze nsanga banyiteguye bari banyiteguye pe bari banyiteguye cyane arizo zanzozi mbi nababwiye nabonye ndetse nshaka gusubika urugendo ariko biranga ndavuga nti kama mbaye reka ngende ariko nari mbizi yuko nanjye nshobora kuba ngiye guhoberana na shitani muri icyo gitondo kandi koko nahoberanye nayo ndaje mbabwire uko urugendo rwagenze kuko hari abantu benshi bari bamaze iminsi bampamagara bambwira batese ko rero tugiye kuzasura cyuma waramusuye byagenze bite kutatubwiye uko urugendo rwagenze abenshi bampamagaraga bari hano imbere mu gihugu nkababwira nti ntabwo igihe kiragera cyo kubabwira uko byagenze ariko nzababwira abari hanze nabo bakanyandikira bakambaza batese kutatubwiye wasuye cyuma nkababwira nti naramusuye ariko nta makuru ntanga mbese kuva navayo nahise mpura n'ikibazo gikomeye cy'uburwayi ndaza kubibabwira mbanza kwivuza cyane kuko ntabwo byari byoroshye ubwo rero narahageze nsanga nyine bacungagereza bose urumva ko naraye mpamagaye bari babizi ko cyuma Hassan Diedone ari busurwe bazi n'uri bumusuru wariwe kandi noneho banafiteho nyine amakuru mabi kuko nari natangaje ibyavuye mu rugendo rwanjye rwa mbere nsura Karasira ntabwo byari byoroshye rero ubwo ndi kuri chat ndi gucatinga kuri telefone baranyitegerezaga bari gutanga n'amabwiriza njyewe bashobora kuba bari banshyizeho nk'abacungagereza nk'icumi
bagomba gukontrola muvoma zanjye kuva mpageze kugeza ahari ntashye. Narahageze ubwo nigumira kuri chati barabirangiye baratubwira ngo tuzamuke aba telefone nyine bazi neza ko ari mu mashini bajye ku mashini babarebere. Ndagenda ngeze kuri mashini barandebera basaba barambaze ndebe nasuye ndabivuga basanga ndiho koko barangije ndakomeza njya handi twiyandikishiza ku rupapuro naho ndiyandikisha maze kwiyandikisha njya kubika telefone aho tuzibitse. Ngezeyo maze kwishyura wishyura igiceri cy'ijana cyangwa se waba ufite amafaranga kuri mobile money kwishyura kuri Momo Pay bampaye code ndishyura kuri Momo Pay ndangije neza kwishyura abacungagereza babiri bahita kubaza babagabo barankurura barambwira ngo ninze ngo baranshaka. Ndagenda ubwo nibwo urugamba rwari rutangiye rero sasa nibwo urugamba rwari rutangiye nibwo nahise ntekereza kuri za nzozi zose kandi filime nakinnye muri izo nzozi nijoro ndyamye niko yanankinewe imbere yose uko nayibonye mu nzozi. Baranjyanye banjyana mu cyumba kimwe barambwira ngo wahoze ufotora twakubonye ukoresha telefone. Ndabwanditse sinigeze mfotora ngiye telefone nimuyifate mu checking atijya muri kamera mbereka kamera ya telefone babona amafoto ariho nayanjye mu rugo gusa nta foto yagereza nigeze mfotora cyangwa uyu muturage wari wese. Ndabwira nti muyifate yose mugirebe cyangwa munayisigarane musigare muyicekinga nta muntu nigeze mfotora naye ndi kuri chat mbereka no twacatingaga twavuganaga ibijyanye n'akazi mubwira ngo nanyandikire kuko ntari nambwira nti kuri gereza sinshaka kwitaba telefone ndi mu bantu benshi ahubwo nyandikira umbwire icyo uri gushaka turandikira nti dore ngo twandikiranaga nuko babireba barangije telefone barayinsubiza ndagenda njya kwibitsa handi tugomba kwibitsa mu gutandukana nabo njyewe maze kubitsa ya telefone nahise numva ko nta kiri gisigaye kuko n'ubushize nari nasuye ariko byagenze nari nzi ko igisigaye ari uguhita ko nyine nzamuka nkazamuka aragasozi baterera bajya gusura hejuru kuri gereza ibintu byose bisigaye kuri bariyeri uzamukaniranga muntu yawe yonyine mu ntoki. Numvaga ko nta kintu gisigaye uretse kuzamuka nkagenda ariko nageze imbere barangarura ariko noneho ibintu bankoreye byo biteye ubwoba biteye n'agahinda. Barangaruye bazana abakobwa bane banjyana mu cyumba abakobwa bane bari bambaye ga z'umwe baranjyanye banshyira mu cyumba ariko ibintu bankoreye mana yanjye ntabwo nabona uko mbivuga gusa ibyo bankoreye nabo bazabona umuntu uzabibakorera. Baranjyanye ubwo aba abigeze gufungwa ibyo bankoreye narukaga kubikorerwa ubwo nafungwaga bwa mbere mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatandatu nibwo naheruka gukorerwa ibyo bintu nyo gufungwa ariko kuko ari babinkoreye ndi umufungwa numvaga ko ibyo nta n'ikibazo ariko ibintu bankoreye ndi umuntu w'umuturage udafunze ngiye gusura nta n'undi babikoreye kuko nababwiye ko nagiye kujyayo banyiteguye. Baragiye bankorera ibintu bibi cyane mu mabere bankorera ibintu bibi mu gitsina banyambura imyenda yose ibintu bankoreye njyewe sima nshaka no kongera kubisubiramo kuko nari no kubivuga byari byarananiye. Ubwo naragiye barakora ibyo bagomba gukora barabirangiza n'ibindi nkaba se muri kunshakaho iki ni iki kintu kiri gutuma munkorera ibi bintu iyi torture muri kuyinkorera kuko nakoze iki ko abandi mutari kwibakorera ko naje gusura niba mudashaka ko nsura kuri gereza kuki mutambwiye ngo nkate nsubireyo mukajya kunkorera ibi byose muri kubinkora kugira ngo mugere kuki. Ubwo barangije kuyinkorera naragiye barambwira ngo ninzamuke ubwo nari mfite n'imvune ku kaguru nari mfite ino ryavunitse ribyimbye cyane bankandageza za nkweto zabo bita niba ngo ari butini ubwo nazamutse ndi gucumbagira ndi no kurira cyane nababaye ndazamuka mu kuzamuka bahita banshyiraho undi mucungagereza w'umugore unzamukaho turazamuka duterana umusozi ngenda nanjye ndi kumutuka ariko cyane ngenda mubwira amagambo yose nshaka ndamubwira nushaka ujye numfata amajwi ariko ntubugome mufite ntubugome mukorera abantu ntibyanze bikunze nimutiruka namwe bazabubakorera
umugore aranzamukana ndagenda ngera muri sala aho basurira abahazi nyine barahazi abajya basura kuri gereza ndicara tumaze kwicara haza bazana orchestre ibanza gucurangira nyine abaje gusura bararirimba barangije kuririmba baranabyina byose birangiye haza kuza umucungagereza mukuru araza aza gusobanura ibijyanye n'isura amaze gusobanura ibijyanye n'isura abantu bamwe bagenda bafata nyine umwanya wo kubaza ibibazo mu byo umwe arahaguruka arabaza ati koko rwose mwatuvuganiye abantu hano kubasura nibyo namwe maradufasha kugorora muri ababyeyi natwe turababyeyi twarabyaye ariko hari abantu badasurana atari uko banze imiryango yabo iri hano ahubwo ari ukubura ubushobozi tuvuganiye rwose aya mafaranga 5,000 umuntu atanga ajya kwipimisha covid ko ari menshi basi se bayagabanye niba nta buryo bwo kuyakuraho bayagabanye ariko abantu babashe gusura imiryango yabo ubwo umucungagereza nyine bababwira ko ari amabwiriza aturuka muri Minisiteri y'ubuzima ari gahunda ari programu y'igihugu atari bo bafata umwanzuro kandi ko corona igihari niko yamusubije ubwo ibyo birangiye rero isura ryaratangiye rimaze gutangira bazana icyiciro cya mbere ngo nyine cyuma sinamubonamo kuko bazaga baturutse epfo kuri gereza y'abagabo kandi aho cyuma afungiye ndahazi nyine ni ruguru hahandi nababwiye ubushize niho baba na ba Dr. Kayumba Christophe na Aimable Karasira na ba Hakuzimana Abdul Hashid na ba Theo Nsengimana Umubavu TV ndetse na Sylvain wo mu mbera kuri nawe ufungiyemo abo rero bafunze kwabo nyine bafungiye ruguru hariya hagana akaryango gafatanye no kwa muganga hateganye n'umuryango wa gereza y'abagore ubwo abazi mageragere nyine barahaza bahasura n'abahafungiwe ubwo nge narebaga ruguru kuko nanzi ko hari buturuke icyiciro cya mbere kiraza mbona nawe mbonye icya kabiri kiraza mbona nawe mbonyemo icya gatatu kiraza mbona ntawe mbonyemo icya kane kiraza mbona ntawe mbonyemo icya gatanu kije nabwo mbonye ntawe mbonyemo byari bimaze kugera saa sita kandi nahageze saa moya n'igice njya kubaza umucungagereza uyoboye abandi wabaye odari uwo munsi aba yambaye umwenda wa shokora abafite igitambaro cya shokora kizengurutse gutya ku myenda abacungagereza ndamubaza nti se wamfasha nkaza kubona cyuma ko ari we nasuye kandi ko nageze hano kare kandi ko naje kare nanjye ngira ngo ndebe ko nasura mu ba mbere ntaye njye ku kazi nti rwose abandi baje ariko simubonamo kandi ubishatse wamfasha nkamubona nuko ubu nyine aranseka aranyihorera mbona ko anyeze ariko ngo bacungagereza bose ni njye bari barebaga cyane bancunga cyane mbese nkabona ko ahari mfite nteye ikibazo ariko simbitindeho noneho rero nyuma nibwo nakomeje kwicara haza icyiciro cya gatandatu haza icya karindwi haza ibyiciro byinshi nuko bigezeho ariko n'ubundi bimenyetso nari nabibonye nari nabiboneye kuri bariyeri ubundi nagombye kuba nararangije gukorerwa iyicarubozo nakorewe n'abari abagore uko ari bane ariko harimo umwe we bose amasura yabo babashyira hariya nayibuka ariko harimo umwe nari mpabonye bwa mbere abandi bo mbazi kera twaranabanye muri gereza ya Muhima ariko umwe wese nari muzi ari nawe nkorewe ubugome bukomeye nubwo bwa mbere nari mbonye isura ye ariko nkurikije ibyo yari amaze kunkorera sinakagombye no kuba sinagombaga no kuzamuka ngo kuri gereza icyo nagomba gukora nari gufata ya telefone yanjye nayo imaze kubitsa kongera nkayirekipera ngahita nitahira kuko nta kibi ntari mpaboneye ubwo rero nagiye kubona nicaye mbona haje abacungagereza babiri basanga nyine namwe nicaye mu ntebe z'abantu bategereje gusura ubwo barambwira ngo ninze bambwire baranzamukana umuntu wambonye banzamukana ni umugore wa Nsengimana Theo Neste w'Umubavu TV umugore yari yaje kumusura niwe wambonye bandengana njye sinari namubonye ariko nabimenye nyuma kuko hari umuntu yaterefonnye uri hano mu gihugu ntabwo muvuga izina aramubwira ati anyesi yagowe ati narebye ibintu bibi ari gukorerwa ati nta nubwo namenya niba uwo yasuye koko baba bamumuhaye
amaze rero kubivuga gutyo niwe wasohotse mbese niwe wabonye amakuru ya kaga y'amagorwa nahuye nayo hari ari kumva naho nayo magorwa yabonye yanjye ni agace gato ubundi akaga gakomeye k'ibyambaye byabereye kuri bariyeri abari basuye umunsi barabirebaga nagerageje gufatamo amazina y'abantu 10 babonye torture nakorewe kuri bariyeri umunani muri bamaze no kubasura mu ngo zabo mbasinyisha nyine ku nyandiko itanga ikirego kubwo mfite najya aho natanze ikirego mu Rwanda sinatangira ikirego kuko n'ubundi wasanga uregaho kuko ndi kumwe na muganga wanjye wankurikiranye kuva icyo giye kugeza uyu munsi nawe yemeye kuzakompanya dosiye yanjye kuko niwe unyivuriza n'inkurikirana nane ujya no kuncisha mu cyuma kugira ngo arebe aho bigeze ariko umve ngo baranjanye noneho numva ndihebye ndavuga nti mana yanjye noneho birarangiye ubwo nese nibuka torture nakora nyiri kuri bariyeri noneho ku buryo baje kuntwara n'uburyo bantwayemo ndavuga nti ibi bintu ntabwo byoroshye baranjanye rero banjyana handi hantu ntari buvuge barangije barambwira ngo ubu none hatuvugana turashaka ko tukimara kukubwira ibyo tujye kukubwira uhite kutantu narebe inyuma nta kibazo ntimwaretse nkitera mutagombye kubimbwira ngo rero ngo cyuma ngo waje ngo reka tubikubwire ngo cyuma ngo waje gusura ngo yanze gusohoka ngo twanambwiye ko ari we rwose wamusuye ngo arabizi ngo yari yaranabizi ngo yatubwiye ngo yanze gusohoka ngo rero ngo uhite ugenda ngo tukimara kubikubwira nahise ko ngenda ndaza ndaceceka kubera ko hari undi munyamakuru mugenzi wanjye nari mbizi neza ko azajya kumusura ku wa gatanu ukurikiyeho narategereje nteka abanza ajyeyo hanyuma menye ukuri rero ku wa gatanu ari wowe ejo bundi ubu turi ku cyumweru yari yagiye ejo bundi umunsi w'ejo aragenda ni ukuvuga ngo nababwiye ko yuri bujyeyo baba baranditse wariyandikisha uwo uzasura baragushyize mu mashini barabanje no kukwigaho kumenya uzaza uwo ari we ninde ore nawe yari umunyamakuru kandi uzwi ntabwo rero bari kubura kuba bamwiteguye nawe yarahageze asanga bamwiteguye hahandi dusurira hari ubyo twicara ku ntebe hari ibyo batera intebe gutya hagati hubatsemo senyenge noneho inyuma yaho hakaba hari indi ntebe cyuma yaje gusura ubwo niyo yicara umusuye akicara hino nawe hano hino ya senyenge kugira ngo bategerana nyine kubera icyorezo cya covid ariko mukajya muvugana murebana ntabwo rero we ariho umunyamakuru yasuriye ubwo cyuma baramujyanye bajya kumwicaza ahandi hantu uwo munyamakuru nawe ntabwo ahazi ntazi ahantu bamujyanye uko hitwa kuko nibwo bwa mbere yarahageze gusa yarambwiye ngo bamujyanye ahantu babicaza ku ntebe barebana nta yewe niyo senyenge yo nta irimo hagati baricarana icyuma yicara nkariya uwo munyamakuru yicara nkaha noneho uwo munyamakuru iruhande rwe iburyo n'ibumoso bwe bahicaza abacungagereza babiri cyuma nawe hejuru ye bashyira undi mucungagereza umuhagaze hejuru ni ukuvuga ngo uwo munyamakuru yarebaga cyuma mu maso gusa ariko nta jambo afite ryo kumubwira ijambo yabashije kumubaza akihagera yaramubaje ati se ati kuki anyise yagusuye ukanga usohoka ati nde atanyise se yigeze agera atanyise twabonanye ku wa gatanu wabanjije ambwira ko azansura arongera ntumaho na Karasira kuko Karasira turabana Karasira arazarabingambwa ntiyabimbwiye ndabizi ati ahubwo nyine nategereje ko ansura nyine ndabibura ati bwije ndasuwe ati ahubwo abacungagereza nibo baje kumbwira nimugoroba baransora barambwira uranuhunga uyu munsi wabonye konje ati se konje yiki ati nanone ubwije nta muntu gusuye arambwira ati se ati nta muntu nabonye ati niwe wabwiye ko azansura yarambeshye ati ntawe ati ntabwo yaje ati nindi se urambwiye ko azagusura atanyesi ati twakoranye umunyamakuru ati ngo rero barakubeshye ati nta muntu n'umwe waje ati uyu munsi rwose wabonye konje tubonye umunsi bwira udasuwe nibyo yabwiye uwo munyamakuru niwo munyamakuru amaze kumubaza ibyo aramubaza ati none se ati bimeze bite nyine ati ko nta kintu uri kuntuma ati se tugufashe iki ati ubuzima gute aho kugira ngo agire icyo amubwira arambwira ati buse koko urabona nakubwira iki kuko urumva uwo munyamakuru yarakikijwe n'abacungagereza babiri bamwicaye iruhande neza gutya iburyo n'ibumoso cyuma nawe hejuru yahagaze umucungagereza cyuma ati se uragira ngo nkubwire iki koko akazamurika butura ngo akamwereka ibikomere bishyashya bitangiye kuvugana ngo yakubiswe kera akamwereka ibikomere amaraso akiva amwereka yuko nyine ari ibyava ati reba ukomeze uko ati ubuse nakubwira iki turagira ngo ajye gushyiramo izindi nkoni n'ibi bikomere bitarakira
ati buriye ntabwo zi ntabwo zakaga karasiraho ya nako nyuma yo gusurwa na nyese ati ubwo rero ati ntacyo nabona nkubwira ati gusa hano tubayeho nabi ati dore ati nibinyina akajya mwereka izo nkovu z'inkoni z'ibisebe kiri kumanukamwe amaraso ku maguru amubwira ati nahanica ya tubunguye ikabutura ati wakwiruka ati mbese nubwo buzima turimo ati nta kubaho ntituriho nyine tubayeho nabi ngira ngo nawe kubireba ko ntafite n'ijambo nakubwira ati buse ndikubwiririye nuko ubwo cyuma niwe wamusezereye umunyamakuru aramubwira ati haguruka wigendere tundi subira abana baje kunsubira icyo urabona ari ikintu twavugana nuko arambwira ati cyakora ababyeyi banjye ubu baje barandika tukavugana ati niba abana umva ari ibyo tuvugana simbizi ati ariko turavugana nkumva yuko nyine nisanzuye ati amaherezo aho ari mwebwe abanyamakuru muzareke kujya mudusura ati kuko murahava tugakubitwa tiye muhavuye tuhura n'akaga gakomeye ati byiza mureke imiryango yacu ari isigara idusura yonyine nuko undi rero njye aramubaza ati se uburyo bwo kugusura no kuguha amafaranga byagenda gute aramubwira atumva ati ibyo byihorere rwose ati inzara igiye kunyica ati ibyo byihorere ntongeye no kubigarura atahaguruka utahe nuko byamugendekeye noneho wa munyamakuru arangije ba bacungagereza baramushoreye ba bandi uko bari batatu wari uhagaze hejuru ya cyuma na ba bandi babiri bamwicaye iruhande uw'iburyo n'ibumoso baramushorera baramubwira atumva rero ati wowe ibintu cyuma kubwiye uribeshya tukazagira aho tubyumva mu itangazamakuru ukajya kubikoraho inkuru ati tuzaguha amabere ya nyoko niko bamubwiye nyamakuru yaratashye arambwira ati ubwo byanyobeye ati ndumva nta n'ubundi butabazi namukorera ati nta n'ubundi buvugizi namukorera ati ngiye ibintu byandenzanye ati none bariya abantu tuzabakorera ubuvugizi gute ko bafunzwe nabi ati nkurikije uko bacungagereza bamaritireta babakorera iyicarubozo ati uburyo gereza iri kubangiza ati ngewe icyo mbona ndabona icyo bifuza barifuza ko nta n'umuntu wasura bari abantu barifuza ko babafunga mu buryo badahura n'abantu ubu buryo rero babafunga ku buryo badahura n'abantu keretse n'abajyana ikami handi bajyanye ba Matuje Aphrodise na ba Rurono na Jean Damascene na ba Kazamara Ndeye Emmanuel na ba Zakariya aho ngaho niho badasurwa n'abantu bamara imyaka ine n'igice imiryango yabo yarakuyeho batazi ngo bariho cyangwa ntibariho bakorera iyicarubozo ryose bashaka ariko niba umuntu ari muri gereza nkuru gereza zigendera ku mahame mpuzamahanga agenga amagereza ifunga ifungwa n'igorora ry'imfungwa n'abagororwa kuki bakomeza gukorera umuntu torture physique murare yo kubatorutira muraro mabyo n'ibisanzwe ariko torture physique ku muntu wakatiwe n'urukiko uri kurangiza igihano cye bavuga ko bagiye kumugorora gusa uko niko kugorora ko bavuga ko inkoni ivuna igufa itavuna ingeso n'abana bo muri primaire ntibagikubitwa koko bari abagenzi bacu barazirike ubwo rero umunyamakuru yakomeje avuga ko rwose we nta kintu yavuga nyine kuva barangije kumuha iyo ningi ko we yumvaga ko agize yarambwira ati nyese ntingira ikintu ntangaza nabampemukiye abanyamakuru bagenzi banjye ariko noneho ikindi bamubwiye abacungagereza baramubwiye ngo kandi ngo abanyamakuru ngo tujye kuzabaca kuri iyi gereza ngo tujye kuzabaca kuri iyi gereza ngo nimukomeza kujya kuvuga ibyo mwabonye hano n'ibyo bababwiye ubu rero ikintu twakora ni iki bariya ni bagenzi bacu n'abanyamakuru bagenzi bacu harimo na noneho n'abanyapolitiki wenda ku giti cyabo n'abaktiviste abaharaniza uburenganzira bwa muntu nabo bapfundikiye hariya ku bw'ibitekerezo byabo njyewe ikintu ndi kubona twakora niba badashobora kubahiriza amahame mpuzamahanga u rwanda ruba rwarasinye gucunga imfungwa n'abagororwa njyewe ndabona igikurikiyeho rero niyo waba uri umunyamakuru utaravugaga rumwe n'abari abanyamakuru bari muri gereza cyangwa bari abanyapolitike ngewe ndabona ikintu gikurikiraho ubu dukwiye kwishyira hamwe twebwe abanyamakuru bafite ubumuntu tuvuga abanyamakuru bafite ubumuntu mureke twishyire hamwe dukore inyandiko tuyisinye ni ukuri twandikira imiryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bwa muntu tuyisabe noneho iyo ubwayo igiza idusurire bari abantu niba twebwe atadushaka ko tubasura ari bagenzi bacu kugira ngo tutavuga ibibazo bafite kuko ntabwo tuzareka kubakorera ubuvugizi biriya bari gukorerwa nangeje n'ibyo bazankorera nangeje n'ibyo bazankorera kuko nta mahirwe nzagira yo kujya hariya nkurikije mesaje maze iminsi nakira mumaze iminsi muntumaho kuko dosiye yanjye mwaranje kuyikora ko nyuma yacogamo ngo mwiteguye kunshimuta ndabyiteguye nimunshimuta rero hariya nta mahirwe nzaba mfite yo kuhagera hariya hajya abafunzwe
harahaje abagabo ngiye nimushimuta aho muzanjyana nyine nimwe muhazi ariko reka mbabaze mwaretse rwose mwakoroheje ingoyi mwakoroheje ingoyi koko ibyo muri gukorera abagenzi bacu nange muzabinkorera namwe muri kwanga ko tuvugira bari abagenzi bacu babanyamakuru bari abagenzi bacu bari abanyepolitiki ari abaktiviste bari abaharaniza uburenganzira bwa muntu bagiye bagerageza gushyira ibitekerezo byabo hanze ubutegetsi bukabafunga bubaziza ibitekerezo byabo bitandukanye n'ibyo FPR ishaka kutuvuga nimukomeza kubirebera mu gaceceka namwe ejo bizabakorerwa nuvangoruriye abandi namwe rutabasize mwaretse tugahaguruka tukavugira bari abagenzi bacu ngiye nafashe ya mbere iyi nkuru ndayikoze niteguye yuko ishimutwa ryari inyuma cogamo rya nazano na bakanshimuta niyo mwashimuta none ngiye nabwiye ko ndatinya gupfa ngiye nta kibazo ariko noneho imiryango ihana uburenganzira bwa muntu abanyarwanda babasha kugera kure hashoboka babasha kuvuga rikijyana babasha kugera aho bavuga baregu Rwanda mu guhunga bakabarega guhonyora uburenganzira bwa kiremwa muntu no gukora torture imfungwa n'abagororwa rwose nimugerageze ijwi ryanyu murijyane kure murijyane aho bishoboka hose muvuge muvugire bari abantu ngewe nditanze ngenda bivuze ejo neje bundi nyine ngo bazanyica cyangwa bazanshimuta cyangwa bazankoresha ibyo bashaka kuko ibyo bankoreye kwa gatano banjirije ejo bundi kuri gereza ya Mageragere ibyo nakorewe n'abakobwa bane bari bambaye gazi umweru mu myanya yanjye yibanga ngewe ibyo birahagije nibyo ndi kurwana nabyo muri ubu buzima bwanjye maze iminsi ndi kwivuza n'umuganga wanjye uzakompanya dosiye yanjye aho natanze ikirego ariko ngewe ndagira ngo nsabe mwe abasigaye mwebwe mwumva mugihumeka neza mugifite umwuka muzima nimuvugire bari abagenzi bacu kuko barababaye ntibafite undi uzabavugira turabibona ngo sinzi cyane maze iminsi nkurikira ivuga ngo tuza tubireba tugaceceka turabibona tugaceceka ntidushake kubivugaho tukavuga ngo nakazi kabo tukavuga ngo birabareba ariko namwe ejo umwana wawe ejo azaba ariyo umubyeyi wawe ejo azaba ari hari bari kumukorera biriya nitutabyamagana hakiri kare umuvandimwe wawe azaba ari hariya bari kumukorera biriya karasira ushize namusuye arambwira ngo RCS police RIB ubucamanza bw'u Rwanda bose bakoze umuntu umwe umwambaro n'ubatandukanya gusa indi forme bambara nizo zibatandukanya ariko ubone ngo bose bakoze umuntu umwe mu kurenganya umuturage none niba umuntu nta hantu nta umuntu afite inyagamburira nta hantu nta umuntu afite yabonera uburenganzira bwe bwakubahirizwa nta hantu na hamwe umuntu yabona yarenganurirwa niba n'umucamanza kurenganya Rashid yageze mu rukiko arabivuga umucamanza bitesha agaciro kubera iki bakoze nyine umuntu umwe bose bakorera hamwe gahunda niyo kurenganya umuturage gahunda niyo kwica urubozo umuturage koko murumva bariye abantu bazarenganurwa nandi niba hariho ikintu cya nka societe nka association yo kurenganya umufungwa uraburanye urakatiwe uzikugiye kugororwa ariko ahubwo ugiye kugira gute kongera gukorerwa irindi yica rubozo risumbyeho ngewe mbonewe no kwisabira ndetse n'abanyamahanga n'ibihugu by'amahanga kutohereza imfungwa zabo mu Rwanda kuko mbere uko bazohereza abagenzi babanze baze bakora icyo twakwita visite basure babanze barebe abafunze bo uburyo bafunzwemo bari bagiye kubohereza uburyo bamaritreta imfungwa uburyo bakorerwa iyicarubozo ibyiza nuko bajya babareka bakabagumana bakabafungira mu bihugu by'amahanga akaba ariho barangiriza ibihano byabo kuko ntabwo baguha igihano cyawe ntibaguha umutuzo wo kugira ngo ugikore ukirangize bafunze abakoze jenoside babakatira imyaka 15 bazi ko itazarangira barayirangije barasohoka barataha ntawe ugeze bakorera iyicarubozo rindi uwarikoreye yarikoreye agifatwa ariko nyuma yaho baje gufungwa neza mu buryo buri standard mu buryo buri rusange bafunganwa n'abandi bakora uburoko bwa baraburangiza babakatira 19 bazi ko itazarangira barayirangije baratashye bari mu miryango yabo barongera baraza bakatira 25 abo barayirangije nabo bari mu miryango yabo barongeye bakata imyaka 30 bazi ko batazayirangiza baravuga abantu bagenda bazagweyo dore bayirangije nabo hari uwo twavuganaga ejo ariko umbwira ngo n'umudamu ambwira atanye natashye ati ya myaka 30 ndayirangije atubusigaje imyaka ingahe imyaka 2 imyaka 28 narangije na imyaka 2 ari izamuna n'indi zarangira none se uwafunze rizi ndese habyara imana yarazi se ko zava mu buroko yarazi ko muhimye yarazi ko muhanya muhejejemo inkotanyi se nisaje zikamufunguza ni ukuvuga ngo rero nabakatiye Burundi naye izarangira nta cyane kitarangira ariko umufungwa mu burenganzira bwe akora uburoko bwatuje atekanye uburoko burangira sohoka atashye bitwaye iki
bitwaye iki rero narababaye narababaye cyane ariko none nongeye kubabara maze kumenya ko ziramfungwa za politike yo tuzisuye zitazi kajya gukubitwa ziramfungwa za politike tusige tujya kuzisura bakadukoreye icarubozo nk'ibyo bakorera imfungwa n'abagororwa cyane birababaje bibaje kubona umucungagereza abacungagereza bane bambara gaze umweru bagashoka mu gitsina cyanjye ari bane buriya bashakaga mwiki nkumvaga ari kintu twaye mu gitsina nakijyanaga ngende umufungwa narababaye cyane amafaranga tuyashyira abafungwa tuyashyira kuri kode ya gereza ntabwo tuyatwara mu bitsina abafungwa n'abagororwa nabo bayatwara mu bitsina bavuye aho bayahere kugira ngo bashobore kuyinjiza muri gereza nge nari umufungwa bumvaga ari grenade natwaye mu gitsina bumvaga ari kintu nashyize mu gitsina njyanye nshyiriye cyuma reka mbabwire ndabizi ko iyi video muzayireba ni mugabanye ubugome ubu bugome ntacyo bwazabamarira buca bwitweje kandi buca bucyana yandi kumfata ndi umuntu nkawe nambaye inyama n'amaraso nawe wambaye inyama n'amaraso ejo uzapfa tugahurira urusororo ejo uzapfa tugahurira mu kuzimu tukarwanirayo nta mpamvu ihari n'imwe mbona yo kugira ngo uze kwirwa ngewe anyesi untaha umwanya unkorera icarubozo rimeze kuriya ujya gusesera mu gitsina cyanjye utari muganga ni ibintu byambabaje cyane byo gukandakanda amabere yanjye nkaho nakubwiye ko hari kanseri irimo hari ikibyimba cyari kirimo wari ugiye guturumburamo ndikubwira abari abacungagereza bane b'abagore rero bambaye ga z'umweru mwari mwanyiteguye pe narabibonye ariko namwe hari igihe kizagera mwitegurwe n'abandi ngiye narababaye narana uretse no kubabara ku mutima no ku mubiri narababaye kuko nanubu ndakivuza kandi n'imiti ndayifite n'umuganga wanjye aracyankurikirana ariko ndizera ndashidikanya yuko ibi byose turi kurwana nabyo ibi byose tumaze iminsi turwana nabyo uru rugamba tumaze iminsi turwana narwo tumaze iminsi twarahagurutse kugira ngo turebe yuko twarushyiraho icyo twakwita nk'umusozo ndabizeza ndashidikanya ko uyu mwaka ari wo gusoza urugamba